wabasha kuyikubura hazamo imbaraga sa turwara amavunja na twatwana nanjye tuza no kurwara bwaki sinzi hari igihe perezida yaje kuza mu karere ka Kirehe adusanga mu bitaro nari ndimo ndwaye bwaki igihe yavugaga ati birababaje kubona akarere ka Kirehe kagira n'abagore barwaye bwaki wowe yavugaga nari ndimo umva bindeye agahinda cyane bindeye agahinda rero natekereza uburyo nabayemo natekereza abana nabyaye nkumva nda mwana wakagombye kugira agahinda nkaba nasaba niba hari ubutabera bwarenga n'uwo mwana bwamushakira uburyo ise yamwandikisha nawe akamenya ko afite se yaba mwakana ko atari uwe hari n'ibimenyetso bakoresha mu rukiko bigaragaza niba umwana ari uw'umuntu cyangwa se niba atari we bamenya ko umwana mwihakanya burundu ubwo tugakomezanya mu buzima ndimo ihangane mama ihangane mu isi niko bimera ariko Imana irebera ababyeyi ibasha kureberera n'abana tekereza ko Imana izamuza nubwo tutazi uburyo izabikora ubu ngubu uri Kibungo Nyakarambi niho utuye nawe ugiye gusubira uyu mwana asafite telefone ubu naje kuhagirira amahirwe mubyara wanjye yaje kumfata amfata ku ngufu ubuyobozi buramufunga ubwo nawe muri kiri muri Nyabihu mubyara wanjye nabo akarere kawo kari akamutura aho bita kuri Mizingo kuri Mizingo hayoborwaga n'uwitwaga Responsable rwa Gasore niwe wabashije kujya muri icyo kibazo nyimara gufatwa ku ngufu abishyikiriza polisi polisi ziza kumufunga baramukatira mujyana santarari Gisenyi ubwo bigeze mu muryango ndiyabashije kunyorohera kuba ko twavuga mu muryango umwe yari umuhungu wa Masenge noneho nahandi nabashaga kubona icumbi sinongeye kuri habona barakwirukanye intambara uvuga ni iyihe ntambara ni n'abacengezi bamwishe nibuka ko nari ndi kumwe nawe baje mu rugo basanga ndi kumwe nawe bamuboha amaboko baramuzamura ndamukurikira bamujyana mu ishyamba byari aho twari dutuye haraguru y'aho twari dutuye uwo nibuka twari duturanye bitaga Mutarambirwa yari ari kumwe n'abandi nyine twari duturanye yari umuryango baza kumwicisha ifuni bamwicisha ifuni babanje kumutobora ururimi kugira ngo atabone uko atabaza nibwo baje kumukubita ifuni ahita apfa uri kubireba narabirebaga n'amaso wari ufite imyaka ingahe icyo gihe nari mfite imyaka nari mfite nk'imyaka 9 hari wowe barakureka ntibakwica uye nanjye hari ibikomere nabashije kugira ariko njye ntabwo nabashije gupfa ndabifite ku mubiri nawe bagukubise ifuni oya ni icyuma yanshombye mu bitugu hari ibyuma bimwe najyaga mbibona n'abasirikare babicomeka ku mbunda ikindi akinjomba hano ku kuguru mfite ingovu ariko ngirwa ubundi nyine njyewe ntabwo nabashije kuhagwa igihe ndwite nari mfite indigeze ngo mu mezi 5 nagiye kubona mbona wa mugabo noneho nawe atangiye kugira imyitwarire itari myiza najya kumva ngumva ngo mu gisirikare bamufunze akaza akanywa itabi akanywa inzoga namubaza se bimeze bita tirekada namubaza se none ko ubona yuko ibibazo byose ari ngange usa naho ubyikoreye wa mafaranga uhembwa bimeze bite ati kenda nakubwiye ko natekeredi ati ngiyeho n'amafaranga kuri konte
asohoka ajya aho bayatwara ajya aho bayatwara ubuse mwarasezeranye twarasezeranye mu murenge kiyo ni mu rusengero ibibazo babitangiye kumba nibazo nabwo ndise ibyo ndekereje byose numva ko ari ibyishimo byanje bimbere ibibazo ibyo ndekereje numva ko ari ibyishimo bimbere ibibazo none hose ndabigenza gute ubwo nawe nako byabaye ngombwa ko dukomeza kubana yagiye akora amafuti bakamufunga mu gisirikare bigeze aho Windaya twari duturanye imijyango yegeranye atetse ubwo navugaga ndi wenda byivuze ko wenda niyo yagaburiro ako kana gatoya wenda twebwe nda kibazo dufite aranyije afata ka kana baragasunitse ngubu nguje guhagarara hejuru yanjye ngisambu mbinga mu ngono nyukara yifite we rero hari ubundi bujya bivuzemo ndabasha kuvuga ngewe munabo tuzaturarara amajoro mutumara kurara amajoro ngo nuko nyokara arajyamye ngo muze kuduhagarara hejuru ngo tubagaburire ngo isambu duhingamo na nyokara yifite ngo ageraza turara n'amajoro nuko ngo niriwe aho ngaho ndihangana inzara iranjya kubukurikiyeho ndihangana inshuro ya gatatu navugana ariko se abandi kubagenda bagerayo ngo abona baraje barariye ngiye waza bakurikira ngo areba ahantu bajya wenda nanjye ko nabona uko natunga aba bana ubwo nanjye ubukurikiye mbakurikira mu kabari turajyana naho kumubwo baragendaga mu kabari nyine bagatonda bagatega bateza abagabo turajyana twajyanye nga gatatu inshuro ya kane numva ijwi rimbwira ati se ukurikije ubuzima waciyemo Imana ikabukurindiramo hariyo ugiye se amahoro ashakirwa ahubwo wakagombye gupfuka mu gasenga ukabwira Imana ibyawe hari igihe Imana hari icyo yahindura kuki ku buzima bwawe naje kubivamo kwa kundi kubakurikira ndabireka ubwo nza kubaho baho mu buzima mbese buncaririye bumeze nabi na bwa bwana ariko Imana yakigira neza sinzi kundi naje kujyama numva ijwi rivuga ngo mwana wanje nzakugirira neza nshuti mwese abadukurikira ku Ihumure TV turanezere ku bw'umwanya w'agaciro tunejejwe nuko data yongeye kuduha umwanya udasanzwe n'iby'agaciro rero kuba turi kumwe ku Ihumure TV ndashimira abantu bose twabanye uhereye mu gihe cyatambutse nanone umunsi tukaba turi kumwe ku Ihumure TV Imana ibe umugisha kandi Imana ibagirire neza sindi nyenyine ndi kumwe n'umumama murimo muramubona hano kuri kamera y'Ihumure TV tumwakiriye duturutse cyangwa se nawe aribuze kutubwira haturutse hanyuma afite byinshi agiye kutuganiza no kudusangiza ku bijyanye n'urugendo rwo rw'ubuzima cyane cyane kuko aciye mu bihe biruhije kandi bihe bikomeye ariko data yahagararanye nawe uyu munsi arashima munyemerere tubanze dusenge dusabire umugisha abadukurikiye ndetse na ubwe tumusabira imbaraga za Mwuka Wera kugira ngo zimukomeze hanyuma kandi muri uru rugendo turimo ntekereza ko ari urugendo rutoroshye rwivuga butumwa cyangwa se guhumuriza abantu data adushigikire ndasabira umugisha abantu bose babana natwe wowe ukoze subscribe mane gumugisha nawe utarayikora uyikore aho hasi ubona handitse sabone bakoresha imirimo y'igifaransa cyangwa se abakoresha ururimi rw'icyongereza subscribe wakande hanyuma kukazogera nikaza ugakandeho hejuru ujye ubasha gukurikira ibiganiro byacu uko tubirekuye hanyuma ku Ihumure TV yukunze iki kiganiro ugakora like utanze inkunga ikomeye hanyuma kandi nanone iyo usangije abandi iki kiganiro ubutanze umusanzu nyemerera tubanze dusenge Data turagushimye kuri umubyeyi imbabazi tugushimiye ubwo no kugira neza kwawe ni byinshi wakoze ku buzima bwacu twe ntitwari kubishobora kuba rabishoboye uhabwa icyubahiro
Data Nyiringabo aka kanya kadasanzwe turasara umugisha n'ose bari gukurikira Ihumure TV abari kureba iki kiganiro ubaho umugisha kandi ubagirie neza utabonye uburyo nabwo aze kubona uburyo bamusangiza iki kiganiro ubaho umugisha mu migambi yabo ya buri munsi hanyuma uyu mama tugiye kwakira nawe wemeye kubohoka akavuga reka asangize bandi iby'ubuzima bwe ndetse abashe kuwakomeresha ibyo wamukomeresheje urakoze kugize neza byose tubyamaje twizeye mu izina rya Yesu amen mami watangira wibwira dukurikiye muri uyu mwanya hanyuma turebana witwa nde uturutse nitwa Mihoyiki Beatrice naturutse mu karere ka Kirehe mu murenge wa Kigina akagari ka Ruhanga umudugudu wa Nyakarambi ya kabiri ndumu mama mfite abana bane ariko abana bane mfite uvango bana bose ufite batandukanyije basi arimo umwe ngira ngo arimo ego umwe ngira ngo afite suku ego babiri nabo bafite suku abo okay reka suze gutangira nyirizina aho wavukiye nuko wakuze kugira ngo tuze kumenya n'impamvu yaba bagabo batatu batandukanye navukiye ahahoze ari komini Nguri kuko nza kuhava uturere nago twari twaje ubu ni umurenge wa Kindobo nabayeho mu buzima butari bunyoroheye nahera hari kuva ngira munda ya mama andwite mu mateka nabashije kumubaza nyuma yo kubona ubuzima nagiye ngira mama yashatse mu rugo rutamukundaga ariko uguru bakaba baraterekeraga ababyeyi ba papa mbyara noneho mama atwite ngo uyu mudamu waho yatwitaga kugira ngo abyare babagaga ihene ubwo mama agiye kubyara babashije kubwira sogokuru ko ashobora kuba agiye ihene kugira ngo mama abyare nk'uko imigenzo yabo bayikoraga sogokuru ngo arangije arababwira ati se yaba yamuhitanaga n'ubundi ntacyo yabyaraga ayo ni amakuru nabwiwe na mama ubwo waruje wabari batumye aje kubwira indumwa sogokuru amushubije yasanze mama amaze kumbyara ubwo mama ngo yahise avuga ngo se ngo ubundi ko babyanze akabavutse bihoye iki n'izina bihoye iki ryaturutse kugira banyita izina bihoye iki ubwo naravutse ubuzima ntibwanyorohera haje kubaho intambara iza gutwara umubyeyi wanje ari we papa intambara uvuga ni iyihe ntambara ni n'abacengezi bamwishe nibuka ko nari ndi kumwe nawe baje mu rugo basanga ndi kumwe nawe bamuboha amaboko baramuzamura ndamukurikira bamujyana mu ishyamba byari aho twari dutuye haraguru y'aho twari dutuye uwo nibuka twari duturanye bitaga Mutarambirwa yarari kumwe n'abandi nyine twari duturanye yari umuryango baza kumwicisha ifuni bamwicisha ifuni babanje kumutobora ururimi kugira ngo atabone uko atabaza nibwo baje kumukubita ifuni ahita apfa uri kubireba narabirebaga n'amaso wari ufite imyaka ingahe icyo gihe nari mfite imyaka icyenda hari we barakureka ntibakwica uye nanjye ari bikomere nabashije kugira ariko nje ntabwo nabashije gupfa ndabifite ku mubiri nawe bagukubise ifuni oya ni icyuma ya ncombye mu bitugu hari ibyuma bimwe najyaga mbibona n'abasirikare babicomeka ku mbunda ikindi akinjomba hano ku kuguru mfite ingovu ariko ngirwa ubundi nyine njyewe ntabwo nabashije kuhagwa ubwo
nago ubuzima bworoshe bamutubyara ne kwako bitari bimworoheye nayo bashakaga ngo kumwica nago abashije kuturera hahandu yabaye na usa na hahahunga yishakira undi mugabo twari abana batandatu twavutse turi barindwi hapfamo umwe dusigara turi batandatu kuvugureba hano nibyo byiza eh twabayeho mu buzima butoroshe umwe yararaho bwije undi araraho bwije ageze naje kujya kwa masenge nzi yuko ari ubuhungiro mbashatse wenda yuko nahamara kabiri imisi kabiri icuma nago naje kuhagirira amahirwe mubyara wanje yaje kumfata amfata ku ngufu ubuyobozi buramufunga ubwo mwari mukiri muri Nyabihu mubyara wanje nabo akarere kawo kara ka Mutura aho bita kuri Mizingo kuri Mizingo hayoborwaga n'uwitwaga Responsable rwa Gasore niwe wabashije kujya muri icyo kibazo nyimara gufatwa ku ngufu abishikiriza polisi polisi ziza kumufunga baramukatira mujyana santarari Gisenyi ubwo bigeze imiryango ndiyabashije kunyorohera kuba ko twavuga mu muryango umwe yari umuhungu wa Masenge noneho nahandi nabashaga kubona icumbi sinongeye kuri habona barakwirukanye birangora nyuma yaho nibwo naje kumenya ko ndwite ubuzima burakomeza burambihira nibwo imiryango yanyumvishije ko ngomba kugenda ngajya gusabira uwo mubyara wanje imbabazi bakamurekura tugeze ku rukiko urukiko ruvuga yuko umuntu utujije imyaka yo gushaka n'imfite imyaka 17 rutabasha kuba wamuci atabasha kumushingira kuko bavugaga yuko bamurekura noneho bakadushingira bakavuga ko n'ubundi ubuyobozi bwatabaje yashakaga kugira umugore nibuka purike rero wari uriho icyo gihe twagiye kumureba ndi kumwe n'umunyamuryango w'uwo muhungu aramubwira ngo kugira ngo byemerwe yuko abasha kurekurwa kuko ari amaze mu mwaka afunzwe arambwira ati kereka nimugende mukamushakira indangamuntu iriho imyaka 20 mukaza numva arambwiye ngo akamushakira n'inyana akayishakira upurikerere ibihumbi 80 baje kubikora koko arafungurwa amaze gufungurwa ntago twabashije kubana nabayeho mu buzima bumbi na rwa ruhinja ntago mwabanye ntago yaheza kujyana ngo mubane ntago twigeze tubana nabayeho mu buzima bubi ubwo noneho kubaho n'umwana ndaraho bwije ndafiteho kuba birananira sinzi ukuntu naje guhura n'umugabo umugabo nawe arambwira ati nagukunze ngeneye kubana nawe bitewe n'ubuzima nari ndimo sinabashije kumenya ngo uturuka hehe ndabyishe namubajije kuko numvaga kuba nabona ahantu naba byangirira umumaro nabashije kubana nawe ngira ngo ndebe yuko yamfasha kurera wa mwana nari mfite ubwo umugabo nabyo byaje kuba ikibazo nyuma yaho aho twari twakodesheje menya ko afite umugore basezeranye bari bafitanye abana babiri bibaye ibibazo nibwo uwo mugabo wese nawe andurokana tuza mu karere ka Kirehe muvi Gisenyi murenge wa Musaza twabaye Musaza na wa mugabo ubwo nawe tubyaranye abana babiri b'abahungu ngize ikibazo ndarwara yansize mu nzu azi ko napfuye yarabishakaga kupfa uwo niba wenda yarabonye narwaye harakabona ndakundi kunda kuko nawe yari umusinzi yinywera inzoga gataha saa 9 z'ijoro nawe yari umusinzi ubona ko ari umuntu udafatika yaje kunziga muri ya nzu arigendera na bwa bwana butatu ya nzu nayibayemo nyuma sinzi uko naje gutsimbuka ngarura ubwenge nyibamo ariko nawe ngira kuko utwo twana twari dutoya wabasha kuyikubura hazamo imbaraga sa turwara amavunja na twa twana nanjye
tuza no kurwara bwaki sinzi hari gihe perezida yaje kuza mu karere ka Kirehe adusanga mu bitaro nari ndimo ndwaye bwaki igihe yavugaga ati birababaje kubona karere ka Kirehe kagira n'abagore barwaye bwaki wowe yavugaga nari ndimo ubwo rero naje kuvaho ngaho mu bitaro mvuyeyo mbona ubuzima buranze mbura uko nabigenza nese mfata twa twana uko ari dutatu ndatega nsubira Nyabihu aho navukiye ubwo nsubira kuri wa mugabo umwe wamfashe bwa mbere nabwo andise kuzi ibyo wankoreye ubu ni mubyara wawe ngakugirira imbabazi njyewe nkaza ngagufunguza kibuze wagiririye umwana imbabazi kuri kureba ubuzima mbayemo twararwaye imfunja nuko umwana aramufata mu mafite imyaka 8 sigarana bwa bundi bubiri ngo bwa bwana bubiri bundi nahise ngaruka muri Kirehe ubwo ko nabaye muri Kirehe abavandimwe banje bose bagiye nabo baza turahurira bamwe bagirirwa umugisha barashaka ingonzi zirabahira ubu niho batuye naje gufata akana kamwe ngabitsa muri umuna wanjye akandi ndagaheka njya gushaka akazi ko mu rugo ubwo ariko akazi nako nagiye kugashaka nta buzima nari mfite buhagije nari mvuye mu bitaro nari maze iminsi ndwaye bwaki cyakoze ndagakora igihe nari ndi gukora ka kazi ko mu rugo nakoraga ku mudamu w'umuganga wakoraga Kirehe ufite umugabo bita Vumi akurikirana ibiganiro byanyu nawe yabyibuka naje kuhava mbava hari umusaza w'imyaka 75 arambwira ati se ko nta mudamu mfite waje tukibanira tugenda mfite imyaka 20 nari nyize imyaka 27 ubwo kubara nyine bwa buzima nari ndimo ndavuga ni kubana n'ura musaza kuba afite urugo rwiwe byanyorohera kuba nagira gute nahagirira ubuzima sinatekereje yuko atananga na urumva muri imyaka 75 mfite 27 urumva imyaka yandushaga nabanye nawe ubwo tumaze kubana kakana kandi nasigaranye sinzi kundi umusaza atambutse kari mu muryango mbonaga aragafasha aho yakabwiye ngo kave mu nzira atambuke abafashe kakana mbona nuko ajugunye tuvuga se urese ubuzima naje gushaka noneho nubuhe niba uyu nawe nari muhungiyeho wenda ngira ngo yamfasha none umwana nabyaye nawe akaba ari kumunyuraho akajugunya ubu buzima nabona naje gushaka nubuhe nari mfite 100,000 kuba ko yari afite igipimo cy'ikawa yagurishaga ikawa naramwatse 100,000 mubwiye ko nshaka gucuruza ngo nese mfata ka kana na bya 100,000 ndagenda njya mu mujyi wa Haranyakarambi nguramo akamatera n'isafura yo gutekamo n'udukoresho two nshoboye nyine two kwifashisha nza gukodesha inzu ubwo nyibamo na kakana na kakandi ndagenda ndakazana mbana nabwo ubwo nenzigaranye 40,000 bya 40,000 nkajya njya mu isoko ngazunguza ngabona iby'abana bariye akabasha no kuyishurira inzu maze kugira 800,000 ubwo urumva nari maze gusubirana ubuzima maze gusa neza nambara nuko nza guhura n'umusore w'umusirikari arambwira ati nagukunze nubwira ndi se wangunze ute ko mbona imyaka ufite niyo mfite nengeze imyaka 31 uwa afite ingahe 21 umusirikare ko mbona bitashoboka kubana urabona urukundo wangunda ruruye ati rero urukundo ntabwo rusaba imyaka ataho naturutse nduzaho naturutse kuba ngusabye urukundo si ukuvuga ko navuye hose ni abakobwa nabonaga turi mu kigero kimwe kuba mbikubwiye rero ni uko ari wowe nishimiye njye naje kumva ko ari urukundo nshakaho naho kumva uko yambonaga n'uko nari meze icyo gihe yumvaga ko mfite amafaranga
twaje tujya mu rukundo turakunda nanzikara urukundo nyine rwo kubana bigeze nabwo andi rero nagiye mura nibibazo bitandukanye kongera kubana n'umugabo ndafitanye nawe isezerano ntago byashoboka kandi byakunda arambwira ati nta kibazo kirimo nje gusezerana kuba nshaka kubaka gusezerana ndacyo bimbwiye abana saka babemera nyine byose ubwo narabimubwiye arambwira ati nje nta kibazo mfite ariko mu bigaragara ko atari urukundo yari afite rwo kubaka nuko nje naje gutekereza ndavuga ni se umuntu umbyaye abana batatu umuntu w'umusore kuba yavuga yuko twakundana tukabana tugasezerana iyo mahirwe nayakura he numva ko ari amahirwe ngize ubuzima narindimo gusa ubwo niyamaze kugira ifatizi 1800 nari ngize icyo gihe yari amafaranga afatika ku buryo ne nagashaka n'ikibanza wenda ngashaka n'uko nabaho warahereye kuri bya 1400 ku 1400 ubwo noneho tugiye kwandikisha mu murenge kubana igihe cyo gusezerana mbwandise none ko tugiye gusezerana ko utari kubwira imiryango yawe ati rero imiryango mfite mama na papa ndi bumvikana papa yataye mama amusahuye ati mu rugo twari dufite imodoka dufite imitungo papa arayijyana mbwiye papa ngo anzire mu bukwe ntiyakwemera kubuza mpazanye na mama ati rero mu buryo bwo gutanga umutekano nuko bose nabihorera ntihagire uwo mbibwira igisirikare yagikoreraga aho ngaho yagikoreraga hariya Nyakarambi ubwo umusirikare twaje kubana tujya gusezerana ariko mu gusezerana igihe cyo gusezerana kigeze arambwira ati rero njyewe nasekeredi hari barumuna banje biga ndi kubishurira kubera yuko papa yadutaye natwe none turakoresha amafaranga yawe keredi mfite nirangira nzongera nake indi keredi ngusubize igishoro usubire mu byo wakoraga numva ko ibyambwira ari ukuri ngodesha imodoka tujyana mu murenge imyenda twambaye ibyo twakoresheje y'amafaranga ubwo mbangize gute ndayakoresheje igihe ndwite nari mfite ndigeze ngo mu mezi atanu nagiye kubona mbona wa mugabo noneho nawe atangiye kugira imyitwarire itari myiza najya kumva ngo mu gisirikare bamufunze akaza akamwe itabi akamwe inzoga namubaza se bimeze bita tirekada namubaza se none ko ubona yuko ibibazo byose ari ngange usa naho ubyikoreye wa mafaranga uhembwa bimeze bite ati kandi narakubwiye ko natekeredi ati ngiyeho n'amafaranga kuri konte asohoka ajya aho bayatwara ubuse mwarasezeranye twarasezeranye mu murenge iki ni mu rusengero ibibazo babitangiye kumba ibibazo navuga ndi se ibyo ndekereje byose numva ko ari ibyishimo byanje bimbere ibibazo ibyo ndekereje numva ko ari ibyishimo bimbere ibibazo noneho se ndabigenza gute ubwo nawe ntabwo byabaye ngombwa ko dukomeza kubana yagiye akora amafuti bakamufunga mu gisirikare bigeze aho ngaho ngiye kubaza uburenganzira nzika kiba mu gisirikare bw'umwana twari dufitanye bambwira ko igisirikare yakivuyemo yaturotse nabo bamubuze ubwo nta mafaranga ngigira no kubona amafaranga wo gukodesha inzu singi bishobora batangira kugenda banyirukana famiye yemwe wari nta n'umwe wari uzi ntabwo nari nzi ariko nsubiye inyuma gato nigeze kumwiba nomero muri telefoni ndazihamagara amaze kuzihamagara nitabwa na mama we mwitabye icyo gihe ambwira amagambo mabi kuri telefoni nanjye kwihangana birananira nanjye ndamusubiza ambwira ngo umuntu w'umukecuru ngo wo kujya kubana ngo n'umwana batangana ibigambo byinshi cyane nuko ubwo rero nawe yaje kugenduka nzigiye ka kana nako ubwo babaye abana batatu kuko wa undi mukuru wene naramuhaye se mbaye nabo mu buzima butanyoroheye nyuma yaho ngaho
banyirukanye nje gucumbika ahantu hakodesha gindaya bakagenda bakarariyo ngiyo bakaza mu gitondo bazanya amafaranga twabwiriwe karakana kagakobwa wabonye kajya ku mudamu w'indaya twari duturanye imijyango yegeranye atetse ubwo navugaga ndi wenda byivuze ko wenda niyo yagaburiro ako kana gatoya wenda twebwe nta kibazo dufite aranyije afata ka kana baragasunitse ngubu nguje guhagarara hejuru yanjye ngisambu mbinga mu ngono nyukara yifite we rero hari ubundi bujya bivuzemo ndabasha kuvuga ngewe munabo tuzaturarara amajoro mutumara kurara amajoro ngo nuko nyokara araryamye ngo muze kuduhagarara hejuru ngo tubagaburire ngo isambu duhingamo na nyokara yifite ngo ageraza turara n'amajoro nuko ngo niriwe aho ngaho ndihangana inzara iranjya kubukurikiyeho ndihangana inshuro ya gatatu navugana ariko se abandi ko bagenda bagerayo ngo abona baraje barariye ngiye waza bakurikira ngo areba ahantu bajya wenda nanjye ko nabona uko natunga aba bana ubwo nanjye ubukurikiye mbakurikira mu kabari turajyana naho kumwe ubwo baragendaga mu kabari nyine bagatonda bagatega bateze abagabo turajyana twajyanye nga gatatu inshuro ya kane numva ijwi rimbwira ati se ukurikije ubuzima waciyemo Imana ikabukurindiramo hariyo ugiye se amahoro ashakirwa ahubwo wakagombye gupfuka mu gasenga ukabwira Imana ibyawe hari igihe Imana hari icyo yahindura kuki ku buzima bwawe naje kubivamo kwa kundi kubakurikira ndabireka ubwo nza kubaho mbaho mu buzima mbese buncaririye bumeze nabi na bwa bwana ari iki Imana yakigira neza sinzi ukuntu naje kujyama numva ijwi rivuga ngo mwana wanjye nzakugirira neza ihangane uryana tekeze Imana izangirira neza gute kuba ndagira aho mba abana bari kwiriga ubusa bakabura uko barya Imana izangirira neza gute nuko ariko ndakomeza ndihangana nubwo nagiye mbona abantu bagiye gusenga ngabakurikira ndasenga mu butayu ngo ajya ndajyamo uko Imana yambwiye koko sinzi uko yabigenjeje iki nzira nari naraguze ihene nyiragije umuntu ihene irabyara nyigurishije n'abana bayo nza kubona amafaranga 200,000 200 ubwo hari undi muntu naje kubwira nawe twaganiraga ariko ari umugabo mubwira ikibazo mfite mubwira ko ndagira aho kuba amba 180,000 180,000 nabisize kuri bya 200 bya 380,000 sinzandu bandangiraga kabanza nza kugura kabanza gatoya hariya nyakarambi ubwo ngimara kugura kabanza nagendaga ku muntu wagwanduza ibyo Imana yangoreye dushandi nanze nabonye ikibanza ariko ngibaza uburyo icyo kibanza nacyubaka bikanyubira ubwo nganiriye yatekereza ubuzima nari ndi muntu ajya kubona ngabona ufashe 5 ufashe 10 nuko bumba amatafari maze kubumba amatafari inzu nyizamura nahandi ndeganya ko nakuri bati nahandi ndeganya ko nakuri giti naho ndeganya ko nabona nurugiye ariko ngakomeza ngasenga ngabwira Imana Imana koko ware ubuzima naciyemo ukore wende byivuze niyo nakishwa n'inzara ariko ngabona homba byivuze nazapfa aba bana kugira ngo bazakure mu buzima nakuriyemo wende byivuze akavuga bati mama yaratuye nahanga ubwo icyo koze abaturage bagiye bangirira neza bakambi biti inzu maze kuyihagarika mburamabati ibintu birangomerera noneho mbura n'ubwishu bw'inzu nyine inzara nyirukana cyakije ngijyamo kidasakaye kitagira urugi ngibayemo n'ababana kugira telefoni rero izi telefoni z'ikoranabuhanga ni byiza nari mfite telefoni ariko narayumyeho ngarara ubusa ariko kuyigurisha bikananira kajya nkurikirana ibiganiro kuri YouTube
sinzi ukuntu naje kubona inomero z'umunyamakuru ndamuhamagara. Maze kumuhamagara mutekerereza ubuzima nyuzemo, mutekerereza uko mbayeho. Arambwira ati se ubwo icyo kizuki kibamo n'abana, nabwo nibamo n'abana. Ati rero ubu ngubu ngiye kuhamagara umuyobozi w'umurenge wawe ukuyobora, numve ko ari cyo yagufasha. Ni numva ndacyagufashije, nzashakisha ukuntu nagera gute, nagushyira ku itangazamakuru, hari abantu bajya bafasha abantu, wenda ushaka kugira umugisha, hakaba hari uwagufasha. Ubwo maze kuvugana n'umurenge, nagiye kumva numva umurenge urampamagaye. Ngo se kubera iki ngo kudushyira ku itangazamakuru, ngo ujya kubaka, ngo wubatse, ngo hari umuntu ukubwiye ko azaguha amabati? Ndavuga ndi rero bitewe n'ubuzima nari ndimo, njyewe nabikoze nsa n'uwiyahura, kubera yuko n'ubundi buzima ndimo bwo kugenda ndaraha n'abana batatu bitari binyoroheye. Ubwo hari umuyobozi bita w'umurenge nyine, ngo bamwita Sante ku murenge. Nibwo yavuze ati rero umudamu ugize igitekerezo kimeze gutya ntabwo twareka ngo inzimugweho. Arambwira ati mu murenge harimo amabati 12, ngiye kugushakira ku runaka ikopeshereza andi mabati 7 abe 20, ubona aho uba n'abana. Ngo y'amabati 20 naje kuyahabwa, inzu mbona ndayisakaye, ubu niyo mbamo n'abo bana, ibyumba 2 na saro. Ariko ubu kubera gushakira uko abo bana biga, kubatangira mituweli ku mashuri, basigaye batwaka ibyo kurya by'abo bana, ubu no kubaka tuwarete byarananiye, no kubona kubaka agakoni ko gutekamo byarananiye. Ubwo rero ubwo buzima burimo uko nguko. Ejo bundi uwo mwana mu minsi yasize uwo mwana w'uwo mugabo arambamagara, ngiye kumva numva arambamagaye, ambwira ijambo ringomeretse umutima, rirambabaza cyane. Arambaza ati se mama, ntiyajyaga mvugisha ngo se yaramuhujije ngo ntajya mvugisha. Ubagize imyaka ingahe? Bafite imyaka 18. Ati se mama, kuba ndiho ngo banitirwa ngo mbana na papa. Ni umuhungu. Uyu papa mbana nawe niwe papa umbyara, naho wancumbikishije papa umbyara. Ninde wazambabara ukambwira papa nyirizina? Kubana n'umubyeyi udashaka kunyandikisha mu irangamimerere, kongerere ngira. Yagiye kwifotoza mumubwira ko mu irangamimerere atagaragara. Ngabona nabwiye papa kunyandikisha, ubona njyewe ubuzima nzabubamo gute? Kandi nari ngiye gukora ikizamari mu wa gatatu cya turokome. Ubwo umwana naragiye negera se, sambwira amagambo ababaje cyane. Se kubera iki udashaka kwandikisha uyu mwana? Ni ukubera iki ngo kuba yanakuvugishije wowe ubwawe, ngo n'ukuntu wamfungishije, ngo mbese musiba mu bana nabyaye, ngo nicyo nari naramuteganyirije, ngo ndacyo ashobora kubona. Nibwo nahamagaye umuyobozi w'umurenge waho, mutekerereza ikibazo uwo mwana afite. Arambwira ati rero twebwe kerekana ujya mu rukiko dufata imyanzuro, iyo urukiko yemeje nta kimenyetso dufite kigaragaza uwo mwana ko ari uwo mugabo, ngo tumumwandikeho, kereka ubwe ko ubushake bwe ari wuje akatwemerera ko uwo mwana ari uwe. Ubwo ntibyanyoroheye, nahise ngaruka mu rugo nyine wa mwana ndongera musigaho ngaho. Ngeze mu rugo ndatekereza ndavuga ndi se none uyu mwana kuba ise yanze kumwandikisha akajye mu murenge mbabwira ikibazo kiriho, ndeye uko bamwandikisha akabona uko yakifotoza. Ngiye kwandikisha umwana barambwira bati rero iyo utasezeranye n'umugabo wenda uburenganzira uba ufite bwo kwandikisha umwana, ubwo turamukwandikaho wowe wenyine, ise niwe wakagombye kuba mwandikisha kuba ari nawe umufite. Ise mbimubwiye arabyanga, ndavuga ndo kugira ngo umwana azabure ikizami, azabure uburyo bwo kuba yakora icyo kizamini, reka mwiyandikisheho, umwana mwiyandikishaho. Noneho umwana agiye kwifotoza ngo ahita haza SMS nyine bamuha igipapuro kiriho umubyeyi we ari we njyewe atagira se. Umwana arambamugara ati mama, njyewe wamfashije ukambwira papa nyirizina,
aho kugirombane n'umubyeyi udashaka kunyandikisha niba atari papa niba ndi umukozi akambwira ikintu icyo ndico mu rururugurwe se wa mwana we niba aranze kwandikisha kuwo ibibazo nagiranye nawe ari byishi nakora iki kugira ngo kwandikishe ko yabyanze kumva umwana biramubabaje bimuteye ipfunwe n'agahinda none umwana arambwira ati se none aya mazina ubundi nabonye mwirangamimerere ko mbona weho ayo wandikishije atandukanye nayo papa yanyandikishije mu ishuri mese mu ishuri witwa ati nitwa Munyagisenyi Desire se ndamuhamagara mwamagaye mubajije ati ngiye kumwita Munyagisenyi warampfungishije ni izina namwitiriye kugira ngo mu buzima ndazagibagirwa ko wamfungishije Bona se mbwira umwana ni wamfasha ukamba nomero z'umuyobozi wawe kwigisha ayo mazina nago yakagombye kuyakwitirira niba naragiranye nawe ikibazo ni njye nawe twakigiranye nta kibazo nagiranye nawe ashaka kugigushiraho ngo ayo mazina ariweho ayitirira ndi kuko nanje ayo banyise sigaye mbona ingaruka n'ibibazo mbura nabyo ngabona hari ngabyitirira n'iryo zina nitwa bitewe n'uburyo barimbwiye naje kugitwamo ubwo umwana nza kumusabira yuko ku kigo yigaho amazina bayahindura niba barayahinduye niba batarayahinduye simbizi ntabwo nabimenye ubwo muri misa ejo bundi nanone umwana arongera arambamagara ngo hari udutama ngo yari yaraguze araturagiza aturagije isadukura aho yari yaraturagije atwimurira ahandi Nano muri biruhuko ngo umwana arabwira ati se papaye ko mbona ico ngenera cyose ndabasha kugihabwa washaka ikindi wamfasha noneho ngewe ngagendeba yuko nakipagasiriza ngibonera umwenda ngabona n'uburyo nabaho ise ngamusaba yuko bagurisha twadutama batundisha 170 amwongereraho 70 amugurira igare umwana igare ngo yarigendaho amafaranga yakore ngo bakamuhikaye akandika gahita ya Verisa ise wabo umwana ngo niba aratashe bwije yagare barari mwaka twadufuranga abitsa gavarata umwaka umwana nanone arongera arambamaga ati njye ibingibi birandenze ndabona ari ngihohoterwa naba ndi gukorerwa wowe ngo umubyeyi wambyaye ugomba kumbwira papa nyirizina njye ngaba namwibariza ati kuko ndabona ibintu ngoregwa uyatabariwe papa wabo warambyaye umva binde yagahinda cyane inde yagahinda rero natekereza uburyo nabayemo natekereza abana nabyaye nkumva nda mwana wakagombye kugira gahinda ngaba nasaba niba hari ubutabera bwarenga n'uwo mwana bwamushakira uburyo ise yamwandikisha nawe akamenya ko afite se yaba mwakana kataruwe hari n'ibimenyetso bakoresha mu rukiko bigaragaza niba umwana ari uw'umuntu cyangwa se niba atari we bamenya ko umwana mwihakanya burundu ubwo tugakomezanya mu buzima ndimo ihangane mama ihangane mu isi niko bimera ariko imana irebera ababyeyi ibasha kureberera n'abana tekereza ko imana izamu nubwo tutazi uburyo izabikora ubu ngubu uri Kibungo Nyakarambi niho utuye nawe ugiye gusubira uyu mwana se afite telefone telefone ngira n'amafaranga namwohereje ngaguraga telefone no kujya ashobora kujya mbwira ibibazo afite nayo ngo barayamwambuye barayamwimye ayamwatse birababaje byagahinda none se mama uyu mwana umuntu amushatse yamubona gute biteye agahinda birumvikana biteye umubabaro rwose ni ukwihangana ihangana Imana irabizi ariko nanone buriya ntago wamuhamagara akavayo akanganya karambi uwo ni uko byifuza nibyo yifuza ariko ngareba ubwo ni abana baninje bari ku mutwe wanjye ndebera kubashakira ibyo kurya imyambaro uko biga
Reba nawe ubuzima naho guhinga mfite no gukora ikiyede ngiye kwa kiyede. Abeshi barambira ngo usa nk'umuntu usa nawe ngo waguhe ikiyede ninde. Ugasanga mbuze n'akazi ko gukora kandi byibuze mfite imbaraga. Bavuga se kuri umusirimu bavuga ko njyonge ukaka barambira ngo ngowe ngusa n'abasirimu ngo ndawaguha akazi ngo nagwashe. Ariko uyu mwana w'umuhungu aramutse aje mukaba muri kumwe byagufasha. Nje kumfasha byamfasha kubera yuko ubwo njewe ngikindu nasaba ubuyobozi ubutabera bwarengana urura mwana bukaba bwandeberera niba isa mwanga rewa mu byanyirizi na koko bakaba babwirisa gakomeza inshingano yo kumwigisha nguko yamubyaye ubundi bindi bisabwa kubana nawe ngabana nawe uri kwisaga kumeza kamubihirira kwiga ntekereza ko benshi bakuze nawe ubwa warakuze ni imana yakurinze urakura nta papa nta mama ibibazo byinshi bibaho batanamufashe agakomeza kumwanga bitazamubyarira n'urupfu kamubura w'umwana wawe ushobora kumwakira akaza mukabana agashakisha ubuzima no kwiga byakunda ntekereza ko imana ibireberera gukomeza kumuhambira hariya ntacyo bimaze kugisa atari kumwemera ntekereza ko wenda mbere yuko tugana ku musozo uyu munsi uri gukora iki niki kibasha kugutunga n'abana bawe mbere yuko tuza kujya ku musozo w'ikiganiro cy'uyu munsi uyu munsi ikintu kimbeshejeho iyo mbonye ngo umuntu nafurira imyenda ndamufurira ngo abone iby'abana barya ngo naba ndamubonye nuko nyine tukaba umugisha ni uko uyu munsi wenda uri mu nzu yawe umugisha mfite ni uko ubu mfite aho ndahawe akaba nta muntu ukinyishuza ngo ndishyura amafaranga y'ubukode kuba mfite aho ncumbika ni ibintu nashimira imana kuko hari icyo yakoze ibinyujije mu bantu ubu ngaba mfite aho ndaha gusa iyo mfite icyo ngorangira ubwenge bwo kuba nashakisha ngashaka amafaranga ariko ubu kubera ibyo bibazo nagiyemo nabona udufaranga ngashaka kujya ko gukinga ubu muri iyi minsi ndagishoro mfite cyo kuba aricyo nakora yari nandikiye umurenge hari amafaranga ya VUP baguriza abadamu mu murenge wacu 100,000 yari nandikiye umurenge ngo ndebe ko wa nanje banguriza kuri icyo gishoro ngashaka icyo nakora kugira ngo ubuzima bukomeze bw'abo bana bugende ntabwo baradusubiza niba nzayahabwa okay Shuti abadukurikira kuri Humure TV uri umwe uri babiri wenda niba hari ikimana yagukoresha si ngombwa ko njye bampamagara watanga nimero zawe bakaguhamagara ujye si ngombwa kubanyuraho ibyo bakubihamagaye nibyo byiza niba hari ugufasha akagufasha niba hari uguhumuriza akaguhumuriza niba hari uwakubaza ibyo bibazo by'umwana akabikwibariza ibyo byaba byiza telefoni zawe 0781 5 8 2 3 1 Okay izindi 0 7 8 2 78 20 89 nizo mbarizwa ibaruye ku mazina yawe mbaruye ku mazina yanjye nibiho iki Beatrice Imana igendane nawe Imana ikugire neza abakoze kandi ntekereza ko Imana n'umubyeyi yabanye nawe ikakurinda ikagukuza ni nayo izarera abana bawe hanyuma rero nshuti abadukurikira kuri Humure TV turasaba umugisha w'Imana uyu mumama ntekereza ko ari byinshi byo kumuganiriza ni byinshi byo kumufasha wabonye agahinda ke wumvisha agahinda ke ariko Imana n'umubyeyi yo yabanye nawe izakomeza kubana nawe kandi izahagarana nawe ndetse n'abana niyo izabarinda mwakoze shuti bacu baba dukurikiye hari ikindi wumva washaka kongeraho icyo kintu cyane ndi kongeraho n'ubutabera bwa kuko uriya mwana niba naramubyaye ngamubyara mu bintu nanjye ndashakaga ngamubyara mu bintu byari bintunguye isabonde ibibazo n'izi saha akaba ari byo bibazo ndi kugenda mbura nabyo akaba yakihakana umwana nje naramugiriye imbabazi ngagenda ngamufunguza amaze umwaka muri gereza numva hari ubutabera bwarenga n'urura mwana uyu mugabo harya yashatse undi mugore ubu bafite undi mugore bafitanye abana barindwi abana barindwi okay
Uyu mugabo yitwa nde, aherereye mu murenge n'uhibuka? Yitwa Habineza Jean Damascene. Aha tuye ni hari kuri Mizingo, ariko bakaba bakunda kumwita Gasibo, nige zina bakunda kumwita. Ari mu murenge wa Kanzenze. Ufite nimero ze se ku buryo wadufasha ukazi duha tukamuvugisha? Nimero ze ndazifite ziri muri ka gakapu karimo telefoni. Uraza kuzimba. Urakoze cyane rero, Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugire neza, ni nayo izarera abana bawe. Urakoze cyane.